usinzara kandi umugabo numvishe uyu munsi ari buhembwa bivuga rwose kamuhamagara mu nzu nta kintu kirimo ndebe ko yatugurira ibyo kurya aramfata se seka atayifata noneho yabaye iki ubwo ari we wasanga yagiye mu kabari mukiriya wacu kanongere muhamagara ubu wasanga se cyangwa niba arahembwa saba batarayabahara kamuhamagare numve halo Oui. mugabo mwiza se noneho wiriwe gute Meze neza nta kibazo. ntaze mugabo mwiza ko twari dufite ya madeni ku kazi baguhembera Nahembwe amafaranga ubu ndayafite nta kibazo baduhembye hakiri kare. gusa wibuke ko ugomba gutaha kare nyine ukabishyura Kuko amafaranga nyafite ubwo nta kibazo gihari. Jya kuri busheri ugura inyama. Ugenda ugure n'ibirungo hahandi ku gasoko. Uteke neza ubwo urumva ko uyu munsi twahembwe. Ubwo urumva ko nta kibazo amafaranga ahari. noneho kuri ya botike nizere ko tugiye kubishyura kuko twari tubarimo ideni byinshi noneho ngo utekere n'ubugari Yego nta kibazo. Amafaranga arahari ujya handi basanzwe badukopa nta kibazo barabiguha. Nta kibazo rwose amafaranga arahari nahembwe baduhembye hakiri kare. gusa wibuke ko ugomba gutaha kare nyine ukabishyura Amafaranga ndayafite nahembwe. Turabishyura nta kibazo ko ndayafite. sawa nta kibazo Nta kibazo rwose amafaranga arahari nahembwe baduhembye hakiri kare. Karibu kiriya. Biriwe neza. Hano ndabonamo icyuma cyo kunywa ko numva icyaka kinyishe. Mushaka iki muri biriya biri hariya? Ndebera kiriya cyegeranye na taska. Ubwo nicyo kijya kiyingira ku nyota. Kunda karahure cyangwa makarahure. nagupfundurira ihangane. Akamwana rumwe byose no bimwe Bingebe sibo ni byinshi. Ntabwo ari byinshi. Umufundi ariko kamwe akakashizemo. Umufundi akashizemo. Nkora mu bwubatsi cyangwa uranjimiye. Riya rero byose no kubaka. Siko ari byo nzi. Nawavuga kandi se bino niza ari kubaka. Gwa kandi kirira sinakuguriye. Shaka amafaranga. Ntabwo ageze ngura ahubwo ugiye kungurira. Shaka amafaranga hafonga. Amafaranga arahari nahembwe uyu munsi. Hano ibumbi munsi nahembwe. Reba hano. 2000 ubwo mpange 10 kubera ko nanye. Kibazo ntabwo ari amafaranga abandi tukiremo. None icyo kunywa hano amafaranga arahari. Menshi cyane. Ibi byose si amafaranga.
maze unyishyure amafaranga ndayaguha. Shyira hano inzoga nzibone hano kandi muri icyo kirahure cyuzuye. Ubundi baravuga ngo umukiriya ni umwami, none ndabona ariko nawe uragerageza. Nawe uragerageza. Ni nko muri hoteli. Maze unyishyure. Tangiye kongeramo ariko ntacyo ngurura nanjye tube dusangira. Amafaranga ko yafite se ko nayabonye nicyo bitwaye. Ajya ntago nakuguriye nkanakwishyura ubwo. Ntabwo uranyishyura? Ntabwo ndishyura. Ahubwo ngurira tube tubibara nabonye amafaranga yafite ntacyo bitwaye. Nta mafaranga ngahe ngo nkwishyure ko amafaranga ari. Ntabwo yarenga ya ngahe. Mane 10,000 umaye nk'icumi. Ntabwo yarenga. Oya hano nabura 5. 5. Cyangwa ntacyo uraza kuyampa n'ubundi reka menanye urabona kagiye gushiramo. Ibintu biriho. Ariko buri ubutani wazajya unankopa. Kugukopa? Ko ntuye hafi aha. Abantu nkamwe mufite akazi turabakopa. Ndetse nyine zashije hasigaye tunguta ariko ubu nta bicupa bibiri. Umugabo ugurije inzoga umundi mugabo mugenzi we. Ngo bayita ngo iki? Itsindagiye urukundo. Arabwihenze cyane. Reka hano ni cyatanu 3,000 byonyine ku muntu nkawe. Ibintu biriho. Wari umukire nakubonye wowe. Mo kugenda sukamo hano rero. Anakampaye gakonje ndimo ndumva gatangiye kungeraho no kungera ku cyaka. Ahubwo se ntabwo uranyishyura ubizi. Amafaranga naguhaye. Amafaranga ugeze umwe. Oye ko kazi nahembwe. Amafaranga ndayafite. Kandi icyo nibuka neza ariko nayabonye nanjye bariye mu mufuko. Ikibura ni ugukora mari nshobora kuba nakwishyuye. Gutumuna nk'icupa. Ntabwo uranyishyura ariko uri inshuti yanjye nta kibazo. Gutumuna nk'icupa rya mbere akanywe rya kabiri yarangiza akanagusengerera atari yakwishyura. Ndabyibutse wanyishyuye. Wari ugize ngo kangezemo cyane. Njyewe mwana ubwenge. Geze ubona hari ikintu cyawe nangiza. Ariko ushaka kuba umufundi w'umuhanga. Rangiye numva nkumva ngo abasinzi barangiza. Hari ikintu ndangiza iwawe. Ese uri umusinzi kuri umusirimu? Ibiryo byarananiye. Nta bijumba n'ibishyimbo bibaye. Yango kore kare ahubwo yegomba nicare. Awe yicarira hano. Wabimenye. Ya unywa gaki? Imeruka inahango ari za fanta ariko ndamagana ukabikora nyine. Tanashaje yageze inko. Oya. Kanzanire numve. None se bro? Oya. Ko mbona hano hawe uko nahasize ariko hari intebe zarashaje. Imeze bite? Ako mwana naguze ko bakiriya b'inanga babuze. Aha, nyatari. Amafaranga yarabuze nta mafaranga abaturage bafite. Icara aho ngaho tuze tuganire. Kuvuga ngo amafaranga yarabuze. Naraguhamagaye mubwira ko mu cyubiro gitandi bose. Nageze ku kibuga cy'indege mbura n'umuntu n'uyu n'umwe uza kundeba nzi yuko ari wowe. Ngeze mu rugo nsanga ngo naguhari. Ubu uri hano ukora iki? Niba n'amafaranga yarabuze nkaba narinze ngera aha ngaha ari njyewe wizanye. Rero ihangane n'ukuri. Umukozi nawe afite sister. Koko se umuntu rero urabona umusore benefit. Abagabo bose baba baje no kunywa muri iki gitondo. Gusa unsuhuza numvishemo akantu k'impumuro. Aho ni waba warazisubiyeho? Sister akamubwira. Ahubwo se ugiye hehe? Karabo washubiye ku nzoga? Sister ariko inzoga ntabwo wacuruza ngo utazinywa. Warangiza ngo ni ibintu ngo byatumaga ngo utaza kundeba cyangwa wazinyweye wibagirwa yuko ndi buze. Sister ntabwo nazinyweye inzoga.
usanze ariko nyigafata kangaka kandi abizi ndagukunda unkunda ibiki uba wambabaje bitavuga ibagiwe n'ibyo narenje kukubwira njye narenje kukubwira yuko hari umwana twiganye iyo ngiyo iwabo bafite ibitaro rero yarambwiye ngo nanjye ngende bama akazi ubu nabwo bamaze kumagara bambwira yuko bakamaye kandi ndebe ko nazakuvura n'izo nzoga zawe iyo taki hanya ngo bavuga taki bavuga ngo atake simbizi ibintu nk'ibyo nkareba ko byazakuvamo sister Madame nshobora kwanga kuzakura ku kibuga cy'indege nanjye nabyibajijeho ngeze mu rugo barambwira ngo uri ku kazi niko kuza kukureba ahangaha ubwo mwanze ko usize ibikapu hafi ahangaha ndi kubireba ndabibuze mbisize mu rugo ahubwo nateze umumotari ngo ahangeze yanga kuko angeza ngo ni kure amafaranga aramuhaye ni make nsangira byana byarahindutse nako tuvuga ibintu dusubira ibindi warongeye usubira ku nzoga ntabwo bacuruza batazi ako karabo uribuka igihe tubiciro ry'imigani muri karitsiye hose hejuru yawe ako ndabyibuka oya utwariye ceceka mbanze nkubwire nko kumva uribuka ujya kurara mu tubari uwo ngaho ngo wamenaguye ibintu uribuka ngaho nguko ngo abantu b'abandi ngo wamenaguye imitwe tukajya kuvuza amafaranga akadushiraho hejuru yawe sister ntabwo uzajya kumenya ibintu by'abandi si ubona ko sigaye nicururiza noneho usigaye unacuruza unanywa akabishwe nsanze nta n'ikintu na kimwe cyari kiyongeraho hano sister basi mbabaye ese ngo uribuka urupapuro wanditse icyo warwandikiye ndacyabibuka aho kuki abantu ubu ngubu musigaye mwibagirwa vuba Karaboshya nawe byarangiye kakoresha uko ngize sister nari gukumbuye basi reka tuganire njye mu rwose wandakaje na mudu narifite wayubuye uribuka usinya impapuro ikintu wari uzisinye sister ndabyibuka usibye ko banambeshyeraga barakubeshyeraga ase ubundi abo nibo barasubiye no kurumbaje buriya yanywera agacupa gusa ntabwo inzoga se zo kuki wazisubiye hora kunywera inzoga imbere yawe gushiramo dore ko uzukuntu umuryango wose watatanye bikaba ngombwa yuko njya kwiga hanze nari mfite ishuri rizima ndimo kwiga hejuru yawe kubera inzoga ese ubundi ibyo binete byawe uhora wambaye aho ngaho si byo wambaraga wanyweye urwo rumugira Ego sister nazambaraga mu maso. Ese gutinya kundeba ndeba turebana. Sister nazambaraga mu maso none siganzishyira hejuru. Kura mugira vuba. Mbabarira. Niza amaso tubivuge ko ari z'amaso shyira ahangaha. Ngunge wandakaje. Ibi binete muba mwambaye. Njye no kubwira mama naka kabari mugafunga. Ko ndamana nabo gashoboye. Basi ntuzabibwire mama. Kubimubwira gusa nawe azashyire hafi. Kamaze nakimubwira sister ndaje tubivugane. Ubwo namunze nyine. Ndaje sister. Ngaho mwakire. Uracyanywa? Ndacyari kunywa riracyanuzuye. Bakuguraga kwavuze. Hano murarugira? Kwavuze irahe? Ye kunsengerera rukwavu. Agakwavu uri n'umukire ufite amafaranga menshi. Bakoze. Ko mwari neza kuri guhirima. Ubundi aho kugira ngo nyice amafaranga yatwara. Tugende. Wamugingaho. Uzibeshyira umuntu ubwira ko nakwambuye amafaranga wamugingaho. Taha jana jawani.
kandi ubu ya mafaranga wasanga bayatwaye nakishyuriye